Amazina yanjye nitwa Bwema Bruce. Bwema Bruce. Yego. Yego. Abandu mu dumya mu Kigali, nange bandu mu Kigali, yarivuza no kuba wenda bavuga ko uri umunyamugi cyane. No, mu Kigali. Ariko nibyo uri umunyamugi muri Kigali. Yego, Kigali apfa kubonetse wese. I Masaka. Yego. Mu karere ka Kicukiro. Mu karere ka Kicukiro. Yes. Ubundi Bwema Bruce, Bwema Bruce ni muntu ki, akora iki? Bwema Bruce navuga ko ni umuntu usanzwe agerageje gukora ibintu byinshi bitandukanye, ariko muri byo harimo ibyo nkora n'ubundi ndakina filime, ariko harimo n'utundi turimo umuntu agenda akora ku ruhande bibangikanyije. Nama urakoze cyane. Ujyanye ahantu heza, ari naho nifuzaga, ari nayo mpamvu y'ikiganiro, kugira ngo tuganire ku ruganda rwa sinema cyangwa se rwa filme. Watangiye gukina filme mu gihe kingana iki? Natangiye gukina filme 2013. 2013. Yego. Haciye igihe. Ariko hashizemo igihe, icyo gihe filme zacuruzwaga ku masede. Bo hanyuma sinzi haje kuzamo ibibazo bitandukanye, ngira ngo benshi barabizi, bituma bisa nkaho bisubiye nk'inyuma, ari nako benshi natwe twagiye dusa nkaho tugiye tujya mu bindi, kuko abari bafite imishinga, bateguraga imishinga icyo gihe twashobora gukoramo, bahise bamwe babireka cyangwa bajya kwiga uburyo bwo guhindura no kwireba aho isoko ryerekera. Ibyo rero biri mu bintu byatumye nanjye nsa nkaho nabuzeho igihe runaka, ariko ubu naragarutse. Ubu ndimo kabisa, nta kibazo. Muri 2013 filime ya mbere wakinnye ni iyihe? Muri 2013 cyangwa se muri icyo gihe? Filime ya mbere nakinnyemo yitwa Anita. Anita. Ni filime yakunzwe cyane, yari iy'umugabo bita Jado Kabanda. Yari filime imeze neza. Yasohotse muri 2013. Niyo filime washoboye gukinamo bwa mbere? Yego. Tubwire bwa mbere nk'umuntu w'umukinnyi wa filime winjira muri industry, wabibonye ute, wisanze ute? Turetse uko industry wende yari ihagaze icyo gihe, wowe ubwawe nko kwibona nk'umuntu w'umukinnyi muri filime? Bo biriya bintu njyewe nakuze numva mbikunda. Yego. Ariko gerageza kwanza no kujya kubyigaho, ari agashoti kosezi nakoze, nshaka kuba kumenya bimeze gute, bikorwa bite, niga ibintu byo kweditinga no kudirectinga. Ya, ni byiza cyane. Ndetse no kwandika nyine filime. Yego. Ariko mu nyuma birangira, no muri iyo periode nari ndimo ndabyiga, ni nabwo numvise itangazo ryo ko hari casting y'iyo filime igice cya kabiri cyayo, nditabira. Ndagenda muri nkora casting, hanyuma barantoranya, nakinnye muri Pasteur. Uri Pasteur? Yego. Warabishoboye, uri kubwiriza? Cyane, ni ibintu byanjye ubundi kuba nabwiriza cyangwa navuga ubutumwa, ngira ngo aho ni ibintu byabaye nk'ibinyoroheye cyane. Yego. Wenda ahandi byashobora nari igomba nko kutabishobora neza bitewe n'uko ari ibintu nari ngiyemo bwa mbere, ariko rwose iyo role isa nkaho yamfashije, yanshyizemo cyane. Ni ukuvuga ngo guhagarara imbere y'abantu, imbere ya kamera uri gukina, ntabwo byagutunguye? Nk'umuntu wari usanzwe amaze n'igihe wumva wari warize directing, ntabwo byari bishya kuri wowe, kuko wari uzi icyo usabwa kuba wa directinga? Ubwo nawe bari bagiye kudirectinga, icyo wasabaga wari ugiye noneho kugisabwa cyane kabisa? Kuvuga ngo noneho ikintu cyaje no kuba cyiza ni uko nasanze yari iyobowe n'abantu b'abahanga, n'abakinnyi bayo bari abantu bafatika cyane, ku buryo byabaye nk'ibinyorohera cyane. Director wayo yari Wirindahiro. Wirindahiro. Yari no mu batere principal bayo. Na ngenzi harimo abakinnyi benshi bari bashoboye, ku buryo byanyoroheye
kubasha uri ndahirungira ngo ni nawe uhagarariye Federation ya Cinema ku bungubu yego yego ngira ngo abenshi bamuzi ku izina rya Paul Paul kubera filime yakiri yitwa Ikigeragezo cy'ubuzima yego yego niryo zina abantu benshi ngira ngo sebe yari yaramfashije ndanamushimira cyane ko ukudirectinga umuntu ngira ngo bwa mbere nanjye ni ubwa mbere nari ngiye imbere ya kamera bya nyabyo arumva afite hari ukuntu nyine navuga ko wenda nshobora kuba naramuruhije cyangwa se nawe hari byinshi ashobora kuba yaramfashije kugira ngo ibintu bigende neza yego okay ni ukuvuga ngo 2013 ubugiye imbere ya kamera ubifashwa n'uko wenda hari abadirekita wahuye bagira n'ibindi bakungura ushobora no kubikina uhagarara imbere y'abantu ntiwatinye ntiwagira ubwoba nk'umuntu w'umupasiteri umuvuga butumwa wanakinnye role ya pasiteri ni ukuvuga ngo kuva 2013 kugeza uyu munsi urabona haciye igihe kirekire ubu turi muri 2022 none reka twinjiye mu ruganda nyirizina wowe ubwawe aho guhera muri 2013 kugeza uyu munsi wakomeje umwuga wo gukina filime yego cyane rwose ku buryo nafashe n'umwanzuro wo kujya no kwiga kwiga no muri kaminuza njya kwiga filmmaking na film production gusa kubera impamvu z'akazi sinaza kubirangiza ariko umwanya ubonetse cyangwa nimbona ko bihundiye uburyo ndimo kubipanga nshobora kuzongera nkakomeza yego ni ukuvuga ngo wize directing wiga script writer wiga kwidetinga uragenda urakina ubu wari waragiye no kongera kwiyongeza ubumenyi ni byiza cyane none reka tugire ikibazo nkubaze cy'amatsiko ni ukuvuga ngo uyu urebye industry ya cinema aho yavuye n'ubungubu aho bigeze bitanga ikihe cyerekezo ubu ndatekereza ko icyerekezo ni cyiza ubungubu ugereranyije n'aho byavuye ukareba ukuntu abantu bamwe nyine bari bagiye basa nk'aho bakuyemo akandi akarenge kabo ariko byasaga nk'aho ari cyari ikibazo nyine cy'imihindagurikire ngira ngo y'isi urumva byahuriranye no kuva muri analog tujya muri digital bo birongera binahurirana n'uko yenda n'abantu bapirataga bari benshi n'abantu bakoraga wenda n'ibintu bidafite ireme nabwo ari benshi ku buryo nyine byagiye byangiza nyine isoko n'abantu barebaga izi filime bazikundaga kugira ngo urabizi ko hari igihe bavuga ngo ni ikinamico ni biki biba byose ngiye ntekereza ko byakomokaga kuri icyo kintu cyo kuba koko hari n'izidafite zitafite ireme koko zari ku isoko bigatuma rero n'abari n'uwashoboye kuba yashoye yakoze n'ikintu cyiza kikagendera muri icyo kintu cyo kuvuga ngo ni amateatre bikarangira abantu bisubiye inyuma ubu ngubu rero aho ubu bimaze ikoranabuhanga nyine abantu bamaze kuryinjiramo neza bamaze kumenyera uko bashobora gukora ibi bagakora ibi bahinduye uburyo ubona ko ubu noneho ibintu bimwe birazamuka kabisa ubu filime cyangwa industry muri rusange imeze neza bigenda bigaragarira n'amaso y'abantu kuko n'amateleviziyo yari makeya wagenda aba menshi nubwo wenda zitari zaba nyinshi zishobora kuba zicishaho filime nyarwanda ariko wenda buhoro buhoro bizagenda biza Bruce hari ukuntu muri sinema usanga abantu benshi bagenda bavuga ati umuntu amaze ikintu amaze igihe kirekire muri uru ruganda nta kintu arakuramo kuva 2013 kugeza uyu munsi yaba tuvuge ku kintu kijyanye n'ubumenyi nicyo mvuga njyewe ntabwo ndavuga bene ku bintu bijyanye n'umutungo ikintu kijyanye n'ubumenyi wowe ubona umaze kunguka ukuye kuri field tureke ibyo wakuye wenda tuvuge mu ishuri ushobora kuba warize ibyo ubona ni nk'ibihe ni byinshi maze kunguka ibintu byinshi rwose ku buryo urumva iyo ukinjira mu bintu bihuzagurika ubutazi ikibanza n'igikurikira ubutazi ikintu biki ariko niwe byanyunguye ibintu byinshi wenda sinavuga ku bijyanye n'amafaranga gusa kuko burya
ibintu byinshi ntago yibirebeye mu mafaranga cyane cyane hari igihe data hari gitana yabona kandi bikarangira byo bintu biguciye n'intege ukarangira ukabirangiriza aho ngaho ariko d'abord ubumenyi bwo narabubonye yego ama connection ndayabona donc menya ikibugo ko gihagaze rero ntekereza ko uko umuntu agenda byubaka buhoro buhoro bishobora kuzangeza kuri byinshi kuri byinshi kandi numva koko njyewe ibi bintu nzi neza ko njyewe nizeye ko nzabibyazamo amafaranga menshi bitewe n'igihe unabimazemo n'amabanga menshi ngira ngo umaze kuyabona cyane inguni umuntu akatiramo zose ngira ngo umaze kuzibona utuganirije byinshi bitandukanye Bwema Blesse turagushimiye ariko turacyakomeza ni ukuvuga ngo kuva ku gihe watangiriye nk'uko bitubwiye muri 2013 kugeza uyu munsi kuri iki gihe uri muri proje yihe muri iyi industry muri iyi minsi ndi gukora mu maproje agera muri ane yego ku buryo kandi ubona ko ari proje zifite ireme zishobora kuzagera ahantu heza aho zigera yego ndimo gukora mu yitwa niba atari ibanga wazitubwiye nta kibazo ntekereza ko ntacyo bitwaye kuko n'ubundi nubwo zo wenda zitarasohoka ariko ziri hanze zirimo zirakorwa numva nta mpamvu yahari yambuza kubivuga ndimo gukora mu yitwa umwangavu niyitwa amarira y'imfubyi yego n'indi yitwa urumva proje ni nyinshi ariko proje ni nyinshi niba uri muri proje enye birumvikana ni ukuvuga ngo wenda tutiriwe tujya kure twumvise ko ari nka proje enye urumva ni proje nyinshi kuva icyo gihe 2013 kuri uyu munsi wa none bigaragaza ko ari n'intambwe umaze gutera kuba ushobora kwibona muri proje zitandukanye zikaba zigera muri enye noneho turasa ku ntego wenda tunagana ku musozo kuri uyu munsi wa none nk'urubyiruko abantu benshi bishora mu bikorwa byo gukora filime cyangwa se kwinjira muri industry ya sinema ni iyihe nama ushobora kuba wabaha uravuga abazamo nk'abatere mu mpande zitandukanye hari abaza ari abatere hari abaza ari abatere hari abaza ari aba script writer ubyumva hari abaza bitwa ngo n'aba filmmaker hari abaza ari aba director ugasanga buri cyiciro mu bishobora gutuma industry ya sinema ibaho harimo abantu benshi bagenda binjiramo njyewe inama nabagira cyangwa se wenda uburyo icyo nababwira muri rusange nabashishikariza kuza nyine tugafatanya tugakora cyane cyane abashoramari hanyuma abanditsi bo n'ubundi barahari benshi barahari ko n'abafite ubwo bushobozi ariko buri tukiri aho ngaho ku kintu kijyanye n'abashoramari abashoramari ni ukubera iki uba usanga muri industry ya sinema abantu benshi badashoramo amafaranga nuko byaba biterwa n'iki njye ntekereza ko impamvu nini cyane ni ibintu bisa nkaho birakiyubaka abantu ngira ngo ntabwo barabigirira icyizere cyo gushyiramo amafaranga bizeye ko aboneka bazagaruza yego ntekereza ko aricyo kibazo ariko kandi na leta buriya munsi yashyizemo akaboko kayo cyane cyane ntekereza ko aribwo bizazamuka cyane abantu bagatinyuka bagashoramo imari ariko abantu rwose njye nababwira ko uwashoramo imari ntago yahomba ariko njye ngira ngo nkeka ko ikibazo gishobora kuba kinahari mu gushoramo amafaranga ahari ari uko ari ubumenyi kuba badasobanukiwe n'uburyo zishobora kuba zakunguka nkeka ko bishobora kuba aribyo bituma abantu benshi kuko na leta amafaranga kuri bamwe na bamwe nk'amakuru igenda nkurura hirya no hino ni uko hari abo igerageza gufasha ariko umusaruro n'ubundi ukaba muke uko kuba muke rero ngira ngo bica intege na ba bandi bakagombye gushoraho amafaranga noneho bigatuma bigenda bigira gute bisa naho bigenda bidindira nanjye ndakeka cyaba ari icyo ngicyo ikintu uvuga cyo ni cyo ni imwe mu mpamvu n'ubundi zituma abantu nyine badatinyuka gushoramo imari no kuba buriya hari
hari n'utuntu twinshi buriya tuba tukirimo tutarasobanuka ku buryo umuntu atizeye neza no gushaka nayo makuru nyirizina kugira ngo amenye ko hari ahantu ashobora gushoramo nuko byibuze haba hari n'icyo kizere afite n'ahantu ashobora gushaka n'amakuru kuko burya ntabwo abantu bakora ibintu wenda bafite ubumenyi cyane urugero nk'aba rwiyemezamirimo benshi ushobora gusanga hari umuntu ufite wenda nk'amafarumasi kandi atari umuganga ni ukuvuga ko rero ntibimusaba ubwo bumenyi cyane kugira ngo ashoremo amafaranga ahubwo icyo akeneye ni ukumenya ese koko birunguka azagaruka yemeza ko ari ibyo amakuru yo arahari bayamenya ahubwo aracyari mu iyo mbogamizi yo kuba atizeye neza uburyo cyangwa se wenda isoko haratari rinini cyane byo ku buryo ashobora gushora kandi yizeye ko amafaranga ye agaruka ok urakoze cyane turagushimiye Bruce hari icyo wakongeraho bo nakoze cyane mbo nashimira abantu nawe nkagushimira Bwana Ibrahim murakoze cyane murakoze